Murakaza neza mu rubanza. Ya murakoze cyane. Arasuhuje nitwa Ismael mwanafunzi. Ndukubajije izina ryawe. Wese muri twebwe afite ubushobozi bwo kuvuga ibyo ashaka byose igihe abishakiye cyose kandi akabibwira abantu barirwa mu binyacumi by'amamiliyoni icyarimwe. Okay. Mwese mwamaze kugera hano. Ndahari, murashishwa asoga kuri umuntu mvanje wawe ninze ndahari dukokora twakogotora turukaze mu rwibigenge mpfuri kundi ndibage inama nge ndahari. Amari, ndahari niba mudahani inkomo bitirwa mu rwanda mvuye mu mpinga ya muhanga. Nari kumwe na mari mu rugo za rwego rwegamye mu rambi. Nge ndahari. Ndahari nge nimanye inkomere inkuba zihinda inkongo zatangiye gukora inkono kazo zibana amagambo ageze ndabaga. Muvuga amazina yanyu rutangira urubanza. Ngi Rumaga Rwanda ruzira umwaga, fizi y'urudodo, msizi utarasama mu cyaha. Nitwa Ismael mwanafunzi. Nibyo wabyumvise neza. Nitwa Ismael mwanafunzi. Yego. Muri uru rubanza rero tugiye gutangira, nasubiza ibyo mubajijwe, nimuze kugorana. Reka abatuye isi babaye benshi cyane kandi iterambere rigahindura isi nk'umudugudu. Uyu munsi ninanira gusubiza ibibazo byoroshye cyane nakabaye nsubiza kandi binyerekeyeho. Rwanza ruratangiye. Reka tuvuge ku myitwarire karemano y'abantu ahanini ishingiye ku marangamutima atagirwa. Reteka. Si wowe uyoboye. Icyaha cya mbere mushinjwa mwembi ni ukudasenga. Nshobora kuba ntasenga nkawe ariko ndasenga. Mwanafunzi, wowe iki cyaha kiraguhama. Mu by'ukuri nkwiye kuba nshinjwa icyaha. Sinibye. Sinishe. Ntabwo nigeze mvuga ibinyoma. Ibyo bireke. Icyaha uri gushinjwa nonaha ni uko utasenze. Rero ntabwo umuntu wakamucira ifudika ngo ni uko ngo atagiye gusenga ngo ni uko twibaze ngo impamvu atagiye gusenga ni iyihe. Kabone wenda igihe tanakureba afite uburyo wenda bwe bwo gusenga ariko yabaye nk'uwitandukanya. Ceka nta jambo wahawe wowe cyangwa usange Satani. Se umuntu warwanye n'Imana uko bivugwa bakagwa miswi kamanuka kaza munsi ikaguma hejuru umuntu warwanye ngo na Yezu Yezu ngo akamuca niba ari umurizo bikagenda bite aramutse ari harakomeye. Ceceka wowe mwanafunzi urashinjwa ibyaha byinshi. Ikindi cyaha ushinjwa ni uburiganya, kubeshya. Ntabwo nigeze mvuga ibinyoma. Sigaho wibeshya. Ese urashaka kujya mu muriro? Ibinyoma byagize umumaro ukomeye cyane mu kutugeza aho tugeze ubu ngubu. Ubu icyaha urakiyemera rero. Nibyo wabyumvise neza. Bye bad boy. Biratangaje cyane. Niki cyatumye utaba umunyakuri? Twese dukunda ukuri kandi turabizi ko ariko kwiza kurusha ikinyoma. Ariko imiterere yacu twebwe abantu idusunikira kwirengagiza ukuri kubera ko ari byo byiza kuri twe. It is finished. Rero urwo ntabwo ari urwitwazo watanga. Uragiye kuzimu. Kuzimu kuri gihe. Ntabwo mpemera. Ni ukubera icyo ufite ukwizera guke gutyo. N'ubugenge utashyikira. Ni amayobera muntu yise amayobera matagatifu. Nawe rero murajyane kuzimu. Nayo kuzimu gihe ntabwo mbye. Ntabwo mbyemera. Inzira igihe ni iyi. Dore inzira ngiriya. Nimugende mubone ingororano zanyu. Iyo wishe umuntu nawe urya ntuburiho. Uba wiyishe. Ayandi magambo nshaka kumva. Ibi byose niba ari uko bimeze ninde wabitangiye?